Cyangwa n'amacumu cyangwa imiheto. Itabaye ntawe ushobora kwitanga imbere. Iyo Juru we. Ayijuru we, tegeka byose birera juru. Juru we. Juru we, tegeka byose biremera. Narasirimbye muri segonderi, ndasirimba muri segonderi, Imana iranyishurira ishuri rirarangira kubera gusa gisirimba, kuko igisirimba Imana yarakiduhaye. Semena amen. Haleluya. Cyavuye mu ijuru, Imana igiha Abanyamurenge, n'ikizuru Imana yagihaye Abazuru. Nimuzamubwira kuco Imana yaduhaye, muzamukigera mu kinoze, kuko n'uburyo bumwe Imana yaduhaye bwo guhimbaza Imana. Amen. Munyikiriza amen. Amen. Nimwakunyikiriza ndasoza vuba nicare tumenye ko turi kumwe. Tuko pamoja. Kabisa. Mana yo mu ijuru, kirankuza kiza gikuza umwana wasizwe ari muto, iyo amenya Imana akamenya guhimbaza no kuramya no guhimbaza, agatinda mu ikanisa, agakura mu gisirimba kikamurera. Igisirimba kiza kirera umuntu, kikamurera. Franchement, ninjye mugabo wo kubihamya. Yes, bigeze kutwita karegerege, njewe na nyene na zabakiza, aho bwiraga no twararaga, kandi twagiraga ipantaro y'umukara n'isengeri y'umukara. Ntiza bigora nko ibintu bijyanye n'isuku cyane. Wenda ishati bakareka ukuntu tuyimesa nijoro, bugaca mu gitondo yumye, ipantaro zuhungura gutya umukara gusa, ukabura agiye. Tugasirimba, tukabwira Imana ngo: "Ese ubu buzima bizagenda gute?" Sinari nzi ko nuhagarara hano muri Amerika habe n'umunsi n'umwe. None murebe ukuntu meze yemwe, sigaye mpumagira kubera impamvu za ariko ye napimaga ibiro 52, iyo nabyibuhaga nazamuka kuri 54, nananuka nkamanuka naho. Ariko ejo bundi ngo Imana se nkikunguye gutya umuryango, none murebe sigaye mpumagira mu gisirimba, ni igitangaza. Rene yarampamagaye arambwira ngo ubwire umugore ngo agabanye ikintu cyitwa icyayi, ngo n'imireti ya mu gitondo, kandi ibyo bintu yakaza binyingi nabire. Namubwiye ngo Rene yambwiye ngo ureke ibintu, nabisezeye, ubu ni amazi gusa. Iyo Imeze nk'abantu, ntabwo ishobora kuvuga igitakora, ikangwa n'amacumu cyangwa imiheto, itabaye ntawe ushobora kuyitabira. Haleluya! Iyo Imana itabaye ntawe wabasha kuyitanga imbere. Reka kuzana ibintu by'amagambo ngo yango hari umuntu ngo wanteze ngo ibiki. Je ibyo bimba kure, kuko nizera Imana ifite imbaraga ziri hejuru y'ibyo batega. Ndiyo. Amen. Amen. Umugore namaze imyaka 5 ntaraza, akazamura ngo nja gusenga. Bamwe bakambwira ngo kora iyi gahunda nuku nuku. Ndababwira ngo Imana yampaye umugore wo muri Amerika, igomba kuzamusangisha tu akesa uko byagenda kose. Rero sindi munsi y'ibyo bintu bavuga, ahubwo ndi hejuru y'izi mbaraga z'Imana, kandi umunsi Imana izavuga ngo biratunganye ni uwo munsi. Yego. Mwija mu bintu byo kukangwa n'ibyo bavuze n'ibyo bakubwiye n'amagambo. Wizera Imana, mujye mubwira abantu ubutumwa bwiza. Akuza abantu kubwira abantu ngo Imana iraguteze ngo iragize gute, ntugaze mukanga abantu, please. Ese nari mvuze gute? Mbabarire. Iyo Iyo nimeze nk'abantu, ntabwo ishobora kuvuga ibyitakora, ikagwa n'amacumu cyangwa imiheto, itabaye uyitaga imbere. Nuko twabashimiye yuko mwatwakiriye. Twabahamagaye binyuze muri Rene. Rene niwe muyobozi wo muri Amerika, ngewe ndi vice représentant, mubiri akaba ariwe représentant mukuru. Turakwakiriye, muyobozi. Hanyuma njye nkamwungiriza ku rwego rw'isi. Tumvuga ukuntu nkomeye, ndakomeje. Eti woroshe. Nakanyuzemo. Hanyuma Rene rero ejo nyine tuzobigaragaza nyine, ejo niyinga tugaragaza abantu nyine bazatangira hano muri uyu mudugudu w'ahangaha iwanyu. Ariko Rene, mu by'ukuri turashima Imana ko yateguye ibintu bigenda neza, arabahamagara mwemera kuza imwe na bitana. Ubwo nyine gahunda zose ejo tuziruka tuzivugeho neza, kandi nirukanke tamara umwanya. Twishimire pasiteri waduhaye kaze. Pasiteri, mbabwire abakristo ba hano, pasiteri iyo yirukanka, mwebwe ntimukiruke, mwe muzaguruke. Franchement, pasiteri nabona akuyemo ikote, we ntugakuremo, uzakuremo ikirato n'isogesi, ufate umuhanda wiruke. Ha! Ni ukuri, iyo pasiteri agenda buke, abakristo bose baza baryama bagasinzira. Ariko pasiteri, bishop yabona arirukansa, akuyemo ikote arirukansa, muzamuguruka. Abaririmbyi muguruke hakiyamu. Ibyo si byo murakumvishije? Mukomere Imana amashyi. Nuko bimeze, nibyo basi, ni ukuri pe. Ndaza kukwibwira, wasanga tunavukana, turavukana kabisa hafi. Nishimiye abashumba, nabishimiye cyane ko mwatwitabye. Turateganya ko n'iby'ukuri ni dutegura igiterane namwe mu makanisa muyoboye muzatwakire. Ntabwo twaje gutangiza ikanisa, ni minisiteri gusa yitwa Abanaziri yo guhuza abasore kugira ngo batajya mu bintu byinshi bimwe na bino byino birangaza abantu. Tuba duhura ahantu dusenge, dusirimbe, c'est tout, nta kindi. Twemerewe gutanga 10% kuri twebwe? Oya, ntabwo twemerewe gusengera abantu ngo baba pasiteri? Oya, nta kanisa. Twebwe gusa ni ugutarama gusa. Cyakora twemera amaturo kugira ngo iyo twakoze igitaramo, kugira ngo tubone ukuntu duherekeza bavuga tumwe tuba twatumiye. Tugira amateraniro kwa kane, tugira amateraniro kwa kabiri. Ibintu ejo nzabisobanura nyine mu buryo nyine bwiza. Ariko ndabashimiye, nishimiye kubona Desire Munami, inshuti yanjye. Vraiment, Desire yigeze kungirira neza, ahaha amahuzu muri Kenya, aranyoherereza n'ibirato, aragenda arabigura anyohereza, bingera ikibungo iwacu. Nari mu buzima butari bwiza, nari umukene cyane nyine. Ampa amahuzu, papa, ayo mfite nazanye amahuzu, bambwiye ngo none uzaze tugabane, urebe gusa gukwira ujane. Franchement, nuko bimeze. Uzaze pe, uzaze ndetse nukunda nayo mfite hano ya sera. Imana izigira neza kabisa, akuzi Imana iza yambika, Imana izigaburira, Imana izihoza amarira warize. Hari indirimbo, hari icyanditswe kimwe muri Zaburi kivuga ngo amarira warize, ngo Imana izahindura indirimbo nsha. Amen, amen. Amarira warize, nimba wararize igihe runaka, Imana izahindura indirimbo nsha. Icyo cyanditswe kigeze kumfata umunsi muri segonderi, numva nyine kaca kirankomeje kabisa. Imana yagiye ituza amarira. Muze mukongomani yavuye muri Kongo. Kandi yaje ameze ukuntu, ariko ubu nyine ameze ukundi kuntu Imana yabishatse kwawe. Reka rero mbabwire icanditswe gitoya Imana yashyize ku mutima. Amen, amen, haleluya. Kugira ngo duhe umwanya apôtre aganire. Ni ukuri kw'Imana, sinza ntinda. Kandi ikindi cya kabiri, ubu ngubu abantu bagize amagigabyte make, donc byaruzuye, ibintu byaruzuye mu bantu. Bakeneye ibintu byinshi, mukeneye gusa ibintu biri kuri pa, mukama mwumva vuba, mukumva vuba, mukemera. Abantu kuvuga ibintu by'amasaha 2 ntimubikeneye. Barambwiye ngo iyo abantu hano iwanyu, ngo iyo abantu batsinze mu ijambo ry'Imana, ngo bazajya mu mashifte, bagasiga nyine bakagenda, ugasigara wenyine. So rero nimba barambeshe simbizi, ariko hano abantu bakeneye ijambo riri ku mutima Imana yaguhaye, uribabwire baryumve, urisengere, Imana igenda ikorera affaire yayo. Amen, amen. Ntabwo ari njye ubwiriza, ahubwo Umwuka w'Imana azabwiriza. Hari bamwe bazabumva ijambo ry'Imana nyine rikabakora ku mutima direct, hakaba n'abandi riza rigenda ribwiriza, ribwiriza, Umwuka Wera agenda abwiriza, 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 ugaza gusanga umuntu iyo afashwe utazi igihe yafatiwe. Mu by'ukuri, reka tuze tuganire kino cyanditswe cyo muri Zaburi, Zaburi igice cya 4 n'umurongo w'8. Soza Viki, noneho ntabwo tutubimbata ya minota pe. Hakoze ikintu twari dukumbuye kuba hano, ngize iminsi mbakurikirana. Ndi mu Rwanda, mvukirana muri itorero rya Pasita Kiruhura, hanyuma nkakurikirana n'ijya hano kenshi, numva nyine nifuza ko nzahagarara hano ryari. Mu by'ukuri twagiye amasaha hajya nangahe wadutwaye? Twishimiye umushoferi. Twagiye amasaha 8, 9, 8, ariko 8 twabonye ari makeya. Twaga tuva i Kigali tukaja Kampala nako Nairobi iminsi 2. Ariko mbabwiye, nta kure hahari watuma utaja kuvuga ijambo ry'Imana cyangwa uje gutarama. Kuko Imana yaduhaye amaguru. None se ko mwavaga mu misozi ya ruguru mukagenda mu wundi muhana iminsi 2, mukagenda muvuga ubutumwa, usanga hano habaye kure kuruta ruguru mwagendaga, kandi mukagenda nyine bibagoye. Ariko ubu nyine hano abantu bari mu kwanga kuja gutarama ngo ni kure. Nta kure, habe hafi mu izina rya Yesu. Turashima Imana rero abantu twazanye, turashima Imana abasore batakiriye. Harimo twazanye, haguruka, haguruka Eritier, haguruka nawe, aha. Haguruka. Okay, merci. Abo nibo twazanye. Ruri hari hirya yitwa Eritier, ni muramu wanjye, niwe ushatse ibintu by'imodoka, ukuntu tugomba kuza arabizi, azi icongereza cinshi, bene bya bindi sindabunca icongereza. Hanyuma mugenzi we yitwa Kabosi Boss na Moyize. Twishimye hamwe n'umushoferi watuzanye, ntiyigeze asinzira, yabyutse saa 9, azi gutwara, turihuta. Ejo bundi naratwaye mushike ntikwiga kugendera kuri GPS, ndayoba, ariko narashitse. Narayobye nyura muri town y'iwacu, kandi iyo town y'iwacu kuyinyuramo ni ukuvuga ngo iyo nzira kera nataye. Ndahagarara, ndavuga ati kunda nayoze ku sinzana barantorera Michigan. Ndabanza ndareba ko n'ibyo nanditse ari ukuri, mbona ni sawa, ndayikurikira ngera mu nzu. Hano iwanyu haragoye, siko ntazi gutwara, ariko hano iwanyu haragoye, ushaka kuhamenya. Turashima rero ko mu by'ukuri batuzanye kandi batuzana neza. Haravuga ngo Zaburi ibice 4 umurongo wa 8, haravuga ngo: "Ushire ibyishimo mu mutima wanjye biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka na vino." Ushire ibyishimo mu mutima wanjye biruta ibyo ku burumbuke bw'amasaka na vino. Dawudi yararirimbye, aravuga ngo: "Mana, ushire ibyishimo mu mutima wanjye biruta ibyo." Twicare, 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 twicare. Ngo ni kuri gahunda, harabura umunota umwe. Subizamo gato, umunota umwe, shiramo.